Bahaye ikaze inshuti bakunzi ba Karisimbi Studio aho muri hirya no hino hatandukanye mu gihugu cyacu, haba amajyepfo, amajyaruguru, iburengerazuba n'uburasirazuba n'umujyi wa Kigali ndetse no hanze y'imbibi z'u Rwanda. Mwese mwiyumve mu ikaze muri iki kiganiro. Nzi neza ko mumaze kumenya ko nta handi mwakura amakuru n'ibiganiro byiza uretse kuri Karisimbi Studio. Ndagushimiye wowe wamaze gukora subscribe na like. Ndagusaba nawe utarakora subscribe kuyikora kugira ngo uzajye ubasha kubona ibiganiro tugutegurira mu ba mbere. Mu kiganiro cya none turarebera hamwe amwe mu mateka ya Perezida Paul Kagame ndetse n'abavandimwe be, bamwe mu bo bafitanye isano ya bugufi mu muryango we. Nk'uko mubizi, imiryango ya benshi mu baperezida ni imwe mu miryango ikunze kugira ubwiru cyane ku buryo kubona cyane cyane amakuru yerekeye ku by'imiryango yabo by'umwihariko biba bigoye cyane, kuko kugeza ubu abenshi muri mwe bataza amakuru y'abavandimwe ba Yesu kandi muzi inkuru nyinshi za Yesu. Ni nako benshi mutaza abavandimwe ba Perezida Paul Kagame, gusa si ikinege kuko afite abavandimwe bavukana nabo. Iki kiganiro kirajya kurangira ubamenye bose, nuve kuri Karisimbi Studio. Nk'uko ibitangazamakuru byinshi birimo ibyandika bikorera kuri interineti n'amaradiyo n'amateleviziyo n'imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibitabo byinshi byanditswe bigaragaza, byose byerekana ko Perezida Kagame afite abavandimwe bavukana nawe. Hari n'ibindi bitangazamakuru byandika kuri interineti byagarutse ku mateka y'ibirimo Kigali Today, igihe, ukwezi n'imbuga nkoranyambaga n'ibindi bitandukanye. Ibyo byose ni ibyifashishijwe mu kugutegurira iki kiganiro. Menye mwe mu mateka y'ubuzima bwa Perezida Paul Kagame n'abafitanye isano y'umuryango nawe. Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavukiye hafi y'umujyi wa Ruhango mu ntara y'Amajyepfo mu cyahoze ari Komine Tambwe. Yari imwe mu zari zigize Perefegitura ya Gitarama. Yabonye izuba tariki ya 23 Ukwakira mu mwaka w'1957. Perezida Paul Kagame ni perezida wa gatandatu mu bayoboye u Rwanda, akaba ayobora iki gihugu guhera tariki ya 24 Werurwe mu mwaka w'2000, uhereye igihe yayoboraga inzibacyuho. Paul Kagame wari vice perezida mbere yo kugera kuri uyu mwanya, yagiye ku buyobozi asimbuye Pasiteri Bizimungu wari weguye. Mbere y'umwaka w'1994 Perezida Paul Kagame yari ayoboye ingabo za RPA Inkotanyi zabohoye igihugu. Icyo gihe yari umusirikare ufite ipeti rya General Major, umuryango wa Paul Kagame akomokamo. Paul Kagame ni mwene Deogratias Rutagambwa na Asteria Rutagambwa, bari batuye Itambwe muri Gitarama mbere yo guhungira hanze y'igihugu. Se wa Paul Kagame ariwe Deogratias Rutagambwa, akomoka mu muryango umwe n'umwami Mutara wa gatatu, ariko ntiyahisemo kubaho ubuzima bushamikiye cyane ku ngoma ya cyami, ahubwo yahisemo kubaho ubuzima bwe busanzwe. Asteria Rutagambwa akomoka mu muryango w'umugabekazi wa nyuma u Rwanda rwagize mbere y'uko ingoma ya cyami cyuri igihe, uwakaba ari Rosalie Gicanda. Paul Kagame niwe muhererezi mu muryango wabo, akaba avukana n'abandi bavandimwe batanu bakuru. Kuri we nawe wa gatandatu. Abavandimwe be barimo abakobwa batatu n'abahungu babiri. Umuhungu mukuru yitwa Joseph Rutagambwa, bivugwa ko yitabye Imana. N'abakobwa batatu barimo Marisi Rutagambwa, Uwagaga Rutagambwa na Kate Rutagambwa. Paul Kagame yatangiriye amashuri hafi y'inkambi y'impunzi, aho we n'abandi bana b'impunzi bigiye Icyongereza batangira no kumenya iby'umuco w'Abagande. Ku myaka 9 y'amavuko yimukiye ku kindi kigo cy'amashuri abanza cya Rwengoro mu birometero bibarirwa muri 16 uvuye aho, maze aza kurangiza amashuri abanza afite amanota meza kurusha abandi mu karere, biza kumugeza ku kigo cya Ntare, kimwe mu bigo byiza kurusha ibindi muri Uganda, dore ko na Perezida Museveni wa Uganda ariho yize amashuri ye. Se wa Paul Kagame yatabarutse mu mwaka w'1970 ndetse muri icyo gihe aza kuburana na Fred Rwigema atarazi aho aherereye, maze ibi byose bituma amanota yagiraga mu ishuri agabanuka. Ariko ishyaka ryo kuzarwanya icyatumye we na bagenzi be b'Abanyarwanda bahunga igihugu bikomeza kwiyongera. Yavuye ku kigo cya Ntare arangiriza amashuri yisumbuye ku kindi kigo cyo mu mujyi wa Kampala, ariko ntiyagira amanota yo hejuru cyane nk'uko byahoze. Nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye, Paul Kagame yasuye u Rwanda inshuro ebyiri, mu mwaka w'1977 no mu mwaka w'1978. Icyo gihe yari umusore muto w'imyaka hagati ya 20 na 21 y'amavuko gusa. Yageze mu Rwanda aza kubasha no guhura n'abandi bo mu muryango we, ariko kuko yari azi ko ari impunzi akaba ashobora gutabwa muri yombi,
byatumye agira amakenga maze gusubira mu Rwanda yinjira mu cyahoze ari Zaire aho guca ku mupaka wa Uganda ngo hatagira uwagira icyo amukekaho. Icyo gihe nibwo yakoze ibishoboka byose amenya neza igihugu kuko abantu babayeho na politiki yacyo anagira abantu bamenyana nabo. Ibi bikaba byaraje no kumufasha ku myaka myinshi yakurikiyeho. Mu mwaka w'1978 Fred Rwigema yongeye kubonana na Paul Kagame maze Rwigema amenyesha Kagame ko mu gihe atarahari yabashije kwihuza n'umutwe w'inyeshyamba za Yoweri Museveni wari mu gihugu cya Tanzania, dore ko Museveni icyo gihe yashakaga guhirika ubutegetsi bwa Idi Amin Dada wayoboraga Uganda. Gutsindwa kwa Idi Amin Dada byatumye Kagame n'abandi basore b'impunzi babifashijwemo na Fred Rwigema bihuza n'ingabo za Museveni wari wamaze kwinjizwa mu bagize guverinoma y'inzibacyuho. Kagame yagiye muri Tanzania maze leta ya Tanzania yari ishyigikiye ubutegetsi bwa Uganda imuha imyitozo mu by'ubutasi. Mu kwezi k'Ukwakira mu mwaka w'1990 ingabo zirenga 4,000 za RPF zari ziyobowe na Fred Rwigema zinjiye Kagitumba abagera hafi y'ibirometero 60 uvuye Gabiro. Icyo gihe Paul Kagame ntiyari ahari, yari mu masomo ya gisirikare muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Fred Rwigema wari uyoboye urugamba yarashwe ku munsi wa gatatu w'igitero maze bituma ingabo yari ayoboye zishoberwa. Tariki ya 10 Kamena mu mwaka w'1989 Paul Kagame yashakanye na Jeannette Nyiramongi wari warahungiye i Nairobi muri Kenya we n'umuryango we bakoreye ubukwe mu gihugu cya Uganda. Kagame yari yarasabye abo mu muryango we kumurangira umugeni umukwiriye, baza kumurangira Jeannette maze ajya kumusura muri Kenya nawe amusaba kuzamusura muri Uganda. Jeannette yakunze cyane gahunda ya RPF yo gushaka uko impunzi zazatahuka zigasubira mu Rwanda. Bakomeza umubano wabo igihe kiragera bararushinga. Bafitanye abana 4, abahungu 3 n'umukobwa umwe. Imfura yabo ni Ivan Cyomoro Kagame, ubuheta ni Ange Ngabire Kagame, hagakurikiraho Ian Kagame n'umuhererezi Brian Kagame. Bimwe mu bintu by'ingenzi byihariye ukwiye kumenya no kuzirikana kuri Perezida Paul Kagame. Ikintu kidashidikanywaho ni uko Perezida Paul Kagame ari umwe mu bantu batangaje kandi bafite umwihariko nk'uko byemezwa n'abantu batandukanye ku isi. Mu bihugu byinshi hirya no hino usanga hibazwa iby'uyu mukuru w'igihugu cy'u Rwanda abatari bake bita intwari, ariko kandi koko hari ibintu byinshi byihariye bibigaragaza. Muri iyi nkuru tugiye kugaruka by'umwihariko ku bintu 5 byihariye kandi by'ingenzi wakamenye kuri uyu muperezida. Ikintu ukwiye kumumenyaho ni uko Paul Kagame ari we perezida wenyine mu mateka y'u Rwanda watowe n'abaturage ahatana n'abandi bakandida. Mu mateka y'u Rwanda abaperezida benshi bagiye bayobora u Rwanda nyuma yo gutsinda amatora babaga biyamamaje ari bo bonyine. Paul Kagame akaba ari we perezida rukumbi wagiye ku butegetsi binyuze mu matora rusange aho abaturage bose bujuje ibisabwa bihitiramo uwo bashaka mu bakandida benshi. Ikindi wamenya ni uko Perezida Paul Kagame ari we perezida wenyine wabaye visi perezida mu mateka y'u Rwanda, kandi yabishaka yari guhita aba perezida ariko nta nyota yari abifitiye. Nk'uko yabyivugiye mu mwaka w'2006 Perezida Kagame yashimangiye ko ku giti cye atigeze yifuza kuba perezida. Uretse n'ibyo kandi uburyo yari ayoboye ingabo zabohoye u Rwanda zigafata igihugu ariko ntahita aba perezida icyo gihe kugeza ubwo yaje kugera kuri uwo mwanya nyuma y'imyaka 6 yose, bishingirwaho n'abatari bake bemeza ko nta nyota yo kuba perezida yari afite kuko akenshi uyoboye ingabo zirwanya ubutegetsi iyo ziheritse ubutegetsi ahita aba umukuru w'igihugu nta yandi mananiza. Bityo Kagame aba afite iyo nyota muri Nyakanga mu mwaka w'1994 yari guhita aba perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Ikindi wamenya ni uko Perezida Paul Kagame ari we perezida wafashije mu iyubakwa ry'ibikorwa remezo byinshi ariko ntabyiyitiriye. Kuva Paul Kagame yaba perezida, impinduka mu burezi, mu bukungu, mu bikorwa remezo, mu kurwanya ruswa, mu ishoramari ry'abanyamahanga baza gushora imari mu Rwanda, umutekano, kurwanya karengane, guteza imbere uburinganire, kwegereza ubuyobozi abaturage, ubumwe n'ubwiyunge n'ibindi, byatumye amahanga kugeza n'ubu atabasha kwiyumvisha iyobera ry'ukuntu abanyarwanda batemanaga bateye imbere kandi bakongera kubana mu mahoro n'ubwumvikane. Byari byarabuze mbere y'uko bicana.
ndabashimiye mwese twabanye muri iki kiganiro. Ibiganiro bya Karisimbi Studio birakomeje. Mbibutsa ko mushobora gukora subscribe na like. Iyo bigushimishije ukora share ukabisangiza abandi. Mwibutse ko ushobora no gukanda kuri ako kazogera k'umutuku kugira ngo ujye ukomeza kubona amakuru n'ibiganiro tuba twaguteguriye mu ba mbere. Ushobora no kujya ahatangirwa ibitekerezo maze ugashyiramo igitekerezo cy'ikiganiro wifuza ko tuzaguteguriraho ubutaha. Mugira amahoro. Yari Karisimbi Studio. Bye bye.